Africa, Nacire, Pasteur Almanza. Murakoze cyane mwese ndabashimiye kandi nkomeze gushimira n'abanyarwanda badukurikiye kwishinganisha kwa Barafinda n'umuryango na Karasira Aimable barishinganishije twarabyumvishe kandi nibwira ko n'abategetsi b'u Rwanda nabo babyumvishe gusa wenda abanyarwanda nabibutsa ko iriya ngoma ya FPR rwari nzika cyane kenshi ndabona iriya leta cyangwa se Kagame n'abicanyi afite hariya muri sisiteme bashinzwe kwica abantu ntabwo ari kenshi bigarura ku kintu bagambiriye gukora kuko bafite impano yo kugira nabi cyane kurusha yo kugira neza nibyo bazobereyemo nibyo bibagize niko bateye biba bari mu maraso ni kamere umwaka Karasira yabivuze neza avuga ati mwebwe mu nyumba mushobora kugira amarangamutima mukanyumva atari ko abo muri iyi sisiteme bo ntibumva nuko afite ibyo aheraho hari abandi bagiye bataka bikarangira bishwe kubera ko abo muri iyo sisiteme niko bameze ntabwo bumva ariko kwizera Imana nicyo gikuru kandi ikintu nshimira bombi ari Barafinda na Aimable Karasira ni ubutwari bwo guhagarara ku kuri Karasira ati ukuri mbona ukuri abona niko agiye kuzira cyane ko azize kuko nakuri yabayeho abayeho nabi afite agahinda kenshi arake ku giti cye ari nako igihugu muri rusange akabanyarwanda abana nabo agerageza no kuvugira kubera ko bo batakigira kivugira bararuciye bararumira twagize ubutegetsi buduhahamura kandi buri munsi buduteza ibibazo byiyongera ku bindi byari bihari cyangwa se utwongerera ibibazo mubiduteje mu bindi bisanzwe icyo ni cyo kibazo gikomeye cyane ubwo nayo mbivuze mpereye kuri ku gahinda ka Karasira ndetse na Barafinda uwo yise akarengane k'ibihekane mu by'ukuri banyarwanda abanyarwandakazi mudukurikiye ko Karasira Aimable nta muntu aratuka Barafinda ko mumubona kuri uyu muyobozi wo mu Ruda ko kenshi yivugira n'ibintu rwose kandi birimo no gutebya kandi avuga ukuri kwe bifite ishingiro kwe ukabyemera mwari mwumva hari umuntu yari yatuka yaba umutegetsi yaba n'ushinzwe umutekano avuga gusa ibintu uko byagenze akavuga uko abyumva akavuga n'icyaba kibyishe inyuma akavuga ko n'ibyo adasobanukiwe akabaza ati ndashobora ubusobanuro Karasira Aimable ati ukuri mbona nuko koko ari ubuzima bw'umuntu butana bw'umutwaye bimwica urubozo kuri iyo babugaraguza agati ikindi nshaka kugira ngo mbwire abanyarwanda aka karengane iyo tukabona kaba kuri bene wacu kuriya bamwe bakumva ko ngo ubwo ari amakosa yabo ngo banze kuramya Kagame banze kuramya sisiteme banze kuyivuga imyato ngo bayivuga uko itari kandi bafite ukuri babona kwabo ubwo nibo bizize ese byanditse hehe ko abanyarwanda dukwiye kuramya no kogeza nibyo tubona bitagenda neza ese guceceka niwo muti ikindi mbwira abanyarwanda abanyarwanda hari indwara yatwadutsemo yo kuvuga ngo turi abanyamoko ngo buriya n'iby'abaki n'abaki abahutu n'abatutsi n'iki ariko se koko bice Kizito bampora icyo avuge Karasira avuge ukuri abona bampora icyo ati musabiye kwirukanwa ku kazi harya ubwo abatutsi nibavugwa abahutu bahaguruke batabatutsi barakashira babisabe Kagame w'umututsi
abahutu nibashira abatutsi bati abo bahutu baragashira ibi bintu dukwiye kubihagarika ariko buri muntu neza kwiye kugira uruhare rwe tukamagana ikibi kandi tugashyigikira n'icyiza umuntu agakwiye kuziha ibitekerezo bye birababaje cyane gusa icyo navuga rero nko ku musanzu kuri ibyo barafinda ndetse na karatira bakoze no kubasabira ku Mana kandi nibyo nkora buri munsi kandi nsaba n'abanyarwanda ngo duhaguruke tubasabire tubakorere ubuvugizi mu miryango mpuzamahanga kandi tunabakomeze mu mitima kuko tunabashimira ubutwari bafite kandi kuko wenda hari igihe Imana yakora n'ibitangaza n'iyo Leta cyane akarwa mu bwe wenda yazumva ko afite umwuzukuru wenda akaba hari ikintu cyahinduka mu buzima bwe ariko bitari ibyo ni ibibazo bikomeye tugomba kubyirengera n'icyo yaba twarabigize ariko ntugomba kwizera yuko ku iherezo tuzabisohokamo abazasigara bazabara inkuru ariko icyo nzi cyo ni uko aka karengane kazagira iherezo nta mvura idahita kandi nta nijoro ridacya murakoze Imana ibahe umugisha ni wowe ukoze cyane kandi no kuri ayo magambo usorejeho atanga icyizere ku Banyarwanda.